Birliği Amerika. Turabasha uhuje inshuti mutazamatwi radio ijwi rya Amerika, tubaha ikaze mu makuru yacu ya mu gitondo kuri iki cyumweru hano i Washington DC. Muri kumwe nanjye Jeffrey Mutagoma. Amakuru yacu turahera kuri hirya no hino ku isi, tujye mu karere k'ibiyaga bigari, nyuma turaza gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda. Naho guhera isaa 12 ni ikiganiro dusangira ijambo nk'uko bisanzwe muri cyumweru. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari tuyahere ku mikino ya Basketball Africa League yaberaga mu Rwanda yaraye irangiye. Ikipe ya Atletico Petrol du Rwanda yo muri Angola yegukanye igikombe cya BAL itsinze Al Ahli Benghazi yo muri Libya ku manota 97-94 mu mukino wa nyuma waberaga kuri Beka Arena i Kigali. Umukino kirangira navuganye n'umunyamakuru w'imikino Annette Mugabo wawukurikiraniye hafi, mbanza kumubaza uko umukino wari wifashe. Umukino muri rusange wagenze neza, navuga ko ari umukino watangiye amakipe yombi afite imbaraga, ubona ko na kipe ishaka gusigara inyuma azamukana bagenda banganya amanota, ariko agace ka mbere n'aka kabiri kaza kurangira ikipe ya Al Ahly Benghazi ari iyoboye. Mu gace ka gatatu ndetse n'aka kane Petro iraza ihindura cyangwa se ikora ibyo benshi batakekaga, kuko ikipe ya Al Ahly Benghazi kuva batangira uru rugendo muri Kalahari Conference, kuko ariho bari bavayo ari aba kabiri nyuma ya Fus Rabat, hanyuma baza hano ni ikipe yari itaraba gutsindwa kugera ahangaha, bari bataraba gutsindwa kuva muri kimwe cya kane bagera hano mu Rwanda kugera uyu munsi, bari bataraba gutsindwa, bari baratsinze imikino yabo yose. Ni ukuvuga ko ikipe ya Petro rero yaje mu gace ka gatatu n'aka kane ikora ibyo benshi batakekaga, ibyo batari biteze ko ishobora gutsinda. Iza gutsinda ikipe ya Al Ahly Benghazi, ikipe yo muri Libya bwa mbere yitabiriye irushanwa. Kuri Petro navuga ko n'ubwa kabiri bari bageze muri kimwe cya kabiri, ariko kandi ni ikipe itarigeze isiba kwitabira imikino ya BAL kuva yatangira muri 2021. Umukino rero muri rusange uza kurangira ari amanota 107 ya Petro di Rwanda. Wavuga ko Petro mu by'ukuri yarushije ikipe ya Al Ahly Benghazi, kuko ubundi Al Ahly uko nimenyerewe ni ikipe yatsindwaga ako kanya igahita igaruka mu mukino, ariko ubu ngubu bisa nk'aho byanze kandi bagiye bavunikisha n'abakinnyi babo. Hanyuma kandi Nicolas na kapteni w'ikipe ya Benghazi ya Petro di Rwanda mu by'ukuri baza kubyaza umusaruro uko kuvunika kw'abakinnyi b'ikipe ya Al Ahly, ndetse baza no gushyiramo ikinyuranyo cy'ayo manota. Umukino muri rusange uza kurangira ari uko bigenze, Petro yongera gutwara igikombe nyuma y'uko yaherukaga kuri stage ikomeye muri Afrika 2015 ubwo batwaraga AfroBasket. Uti Al Ahly yari itaratsindwa kuva yatangira iyi mikino, none rero birumvikana ko yakubiswe n'inkuba, wabonye yabuze iki kugira ngo noneho bayihangamure? Navuga ko habayeho ubuhanga bw'abatoza ndetse na team management muri rusange, ariko kandi Al Ahly nibyo nk'uko nari mbigarutseho yagiye ivunikisha bamwe mu bakinnyi bayo kandi bakomeye. Inyuma y'uko rero ibavunikishije, Petro irabibona, imaze kubibona ibi byaza umusaruro, ariko kandi habaho n'uko amakipe yose yagendaga yegerana cyane, ibyo ngibyo bigatuma bakora amakosa menshi, kuko buri karita yarangiraga ikipe yose yujuje amakosa 5 kuri 5. Ubwo rero icyo gihe iyo bigenze gutyo ni ukuvuga ngo iyi kipe ikoze ikosa bajya gutera lance. So ibyo byabaye imbogamizi ikomeye cyane ku ikipe ya Al Ahly, ariko kandi biba inyunganizi ku ikipe ya Petro, ari naho yagendaga inabatsindira n'amanota menshi. Ariko kandi bari bafite abakinnyi bahagaze neza mu by'ukuri, urebye nka kapiteni wabo ukareba nka Nicolas nk'uko nari mbigarutseho, ni umwe mu basore bagize umukino mwiza cyane, kuko wabonaga ko uko yageragezaga gufuta cyangwa se kuba yatsinda byamukundiraga n'amanota 3 cyangwa n'amanota 2. Kandi noneho uyu munsi yakinnye ku rwego ruri hejuru, yakinnye neza Nicolas, kuko wabonaga ko ni nawe mukinnyi watangaga n'imipira kuri bagenzi be, yavagamo amanota menshi. Navuga ko ku bwanjye mu by'ukuri yagoye cyane abakinnyi b'ikipe ya Al Ahly Benghazi. None rero igikombe gitashye muri Angola, kuba ari ubwa mbere ikipe idaturuka mu bihugu by'Abarabu yegukanye
kiriya gikombe biratanga ubuhe butumwa ku bakunzi b'umukino wa basketball? Ubutumwa bitanga nuko Afrika yabirabura cyangwa se amakipe yabirabura nayo yamaze gukanguka, bamaze kumva neza uburemere bw'iri rushanwa, bamaze kumva neza ko nabo bishoboka, kandi ibingibi biraza no gutinyura andi makipe yose bazajya aza gukina iyi mikino ya bale, kuko ubusanzwe amakipe yajyaga guhura n'amakipe nka za US Monastir cyangwa se amakipe nka za Fusilaba, amakipe nka za Al Ahly, ukabona ko mu by'ukuri bafite ikintu kimeze nk'aho ari ubwoba. Ariko ubu ngubu niba ikipe ya Petro ishoboye kubikora, ni ukuvuga ngo biraza kuba cyangwa se ni sinye ibayeho gutangwa ku yandi makipe, bakavuga bati amakipe y'Abarabu dushobora kuba twayatsinda. Ni message ikomeye ko ikipe yose yabasha kwitegura neza, ikipe yose yaza gukina n'ibi bihugu by'Abarabu idafite ubwoba, ishobora kubaha akazi gakomeye, ikaba yanabatsinda, ikaba yanabatwara igikombe nk'uko Petro ibikoze muri uyu mugoroba. Anet Mugabo, umunyamakuru w'imikino ukorera i Kigali mu Rwanda, turagushimiye cyane kuri iyo nkuru. Leta y'u Burundi yafashe icyemezo kibuza imodoka n'amapikipiki kwirirwa zihagaze kuri sitasiyo za lisansi. Ibyo birareba abatwara ibyo binyabiziga bazafatwa byaba zimanye mu mihanda. Icyo cyemezo ntikivugwaho rumwe n'amashyirahamwe aharanira inyungu z'abaturage ndetse n'abatwara ibyo binyabiziga. Thierry Ndayishimiye. Ningingira abo bagendesha imiduga n'amapikipiki mu gihugu cyose cy'u Burundi ko atangendeshwa n'imwe izosubira kwibonekeza ku masitasiyo yose yo mu gihugu zirindiriye igitoro kimaze igihe cyarabuze muri ico gihugu. Leta ibicishije mu bugenduzi bukuru bw'igipolisi yasohoye iyo ngingo ku mugoroba wo kuri uyu wa kane. Mu itangazo ryasomwe n'umuvugizi w'igipolisi Nduwimana Desire, amenyesha ko izo ngingo zafashwe mu ntumbero y'ukubahiriza umutekano w'ibintu n'abantu. Kugira ngo umutekano wo mu mabarabara uhagararirwe neza, kugira ngo umutekano w'abantu n'ibintu worohe, hafashwe ingingo n'ubugenduzi bukuru bw'igipolisi ko ku masitasiyo ari mu gihugu cyose mu bisagara byose kizira yuko hari imiduga yirigwa itonze ku ibarabara kuri sitasiyo irindiriye kuronka igitoro. Ivyo rero si ku miduga gusa, ni no ku mapikipiki ikibigendeshwa byose mu ibarabara. Uyo muvugizi yanamenyesheje ko iyo ngingo iraba n'abantu imodoka zizimana kubera kubura ibitoro bagaca babuza uruja n'uruza, anagabisha ko uzobirenga ko azohanwa. No kwibutsa abene gihugu eka bose batembereza ibyuma mu ibarabara ko kizira kikazirizwa gutembereza icyuma, ubona yuko igitoro ufise kitagushikana iyo uja hanyuma nguje kuzimiriza imodoka cyangwa icyuma cyawe mu ibarabara. Hakenewe rero yuko urujya n'uruza ruguma rumeze neza, umuntu rero azogira azobirengako azohamye. Abakunzi b'ijwi ry'Amerika bagerageje gushika ku masitasiyo atandukanye ari mu gisagara cha Bujumbura mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu, basanga iyo ngingo yatanguye kubahirizwa. Bamwe mu bagendesha izo modoka babashije kuvugisha barashima iyo ngingo yo kubuza imirongo minini ku masitasiyo. Uku niko babisigura. Ubusanzwe nka jewe iyo ngingo ni nziza, bivanye n'amasanganya akunda kuba yibonekeza rimwe rimwe. Ibyo birabonekana cyane. Ubusanzwe ko kenshi iyo zakunda gutonda ku mabarabara ugasanga nyine hidrate ya mamutiyaje mugana cyane cyane ku ibarabara rikuru mwo bari bakwiye gufata ingaruka mugana nkaha usanga atari sensibare. Ku rundi ruhande basigura ko iyo ngingo naho yotuma haba umutekano w'ibyo byuma ariko ije kuniga bamwe kuko batazomenya ko habonetse igitoro mu gihe iyo caba kije uri hafi ya Kironka. Babona ko hazocakura kamwana wa mama, hakaba habazomenyeshwa ko cahageze, abandi ntibazigere bamenya amakuru. Ati nabyo ntibishobora koroha kuko kenshi bikorwa mu magurupe ya WhatsApp, ariho n'abashoferi usanga ata mawatsapu bafite, nabyo bitahita bigora. Igipolisi nyine kuba yari ifashe cyangwa ni kiriho kiravuga ati ntimutande ku masitasiyo, n'ubundi bari bakwiye kuza baravuga ati cyangwa bagacisha ku maradi muraba hasi, ntimuze gutonda mugamba muraba hasi, cyangwa bavuga ati isaha iyi n'iyi
kukashiruna hata atakubali hivi chote. Ikindi batakiri yeneza ningingo hivuga kuimodoka izo zimira mwibara bara kubeli gitoro izo fatwa. Ahaba vuga kuwa ukoba zunguru kahabano ndira ahobo neka itro gitoro na kawagasiga yemuka haherera ibyo wakamona ko obitali bikwiye kukata akundi hivyo wigenza mugena gitoro gikwiye kiraboneka mu gihugu. Kanya nuko ushobora guhagurusa umudugu ubona hariyo nk'iritiro nka 5 kavuga se ngi yaha ariho gasanga mu rugo rugendo giye gasanga ari ibindi bintu ice byiyongera ko tari wateguwe kandi bisaba ko ugenda ushobora kuzikuzimira ko urumva ko yanginga ice gufata kina taba witeza huko aho wabaye kwa tunigira mu menshi kweze. Naha mashirahamwe mu byaharanira harimwo inyungu z'umunyagihugu avuga ko adatahuri yo ngingo. Avuga ko kubizo modoka zahura zihagarara ku mastasiyo ari ugutanguranwa kugira ngo barabe ko boronka kandi kabari n'uburenganzira bwabo. Jean Nduwimana avuga irishirahamwe Oricome avuga ko icari gikwiriye ari kurondera inyeshu yuko abarundi boronka igitoro. Abandanya avuga ko iyi ari nzira yo kugira ngo ntibiboneke nabi ku banyamahanga n'abandi bagendera mu Burundi. Ziya modoka zateza kuba zajanye abakozi zajanye benezo iyo baje kurangurira imirimo. Ziya modoka rero hajya zihagarara hajya ni ngorane. Si byiza bya benezo ni ukubura uko bagira. Gusa iyi modoka ari nyinshi ku murongo ikaba umurongo muremure biboneka nabi. Aba banyamahanga batubona baraheza bakavuga bati abarundi ntibagikora imodoka z'Uburundi noneho ntizigikora ntizigitwara abakozi ku kazi ahubwo zisigaye zibatwara gutonda ku mastasiyo. Ibyo biraheza bikaboneka nabi. Umuti rero w'ukugira ngo ntibiboneke nabi isuku zirukana ahubwo n'ukurondera igitoro gikwiye. Ishirahamwe Oricome ribandanya risaba ko leta yari ikwiye gushira ingufu mu gutorera inyishu ikibazo gihari cy'ibura ry'igitoro ishirahamwe ashoboye kuzana ico gitoro. Nduwimana anavuga ko kubwira abanyagihugu ngo baje gutondi wabo muhira mu kurindira ko igitoro kiboneka bishobora gusubiza inyuma cyane ibikorwa by'igihugu. Ikindi avuga nuko atagikozwe mu Burundi bashobora kwisanga mu buzima bugoye cyane burimo no kubura imiti ahantu hatandukanye kubera iryo bura ry'igitoro ndetse no mu bindi bisata hakabaho ikena ridasanzwe mu bintu bya nkenegwa. Thierry Vendayishimiye, Ijwi ry'Amerika, Kigali. Mukomeje kumva radio Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Tugeze mu mwanya w'ikiganiro ejo dutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda. Turabasuhuje mwese mugurikiye radio Ijwi ry'Amerika yumvikanira ku murongo w'104 n'ibice bitatu FM. Uyu ni umwanya w'ikiganiro ejo, ikiganiro mutegurirwa kandi mukanagezwa n'umuryango ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Kuri mikro muri kumwe nanjye Karemera Patrick Bikers. Muri sosiyete dutuyemo akenshi umuntu akuze afite icyo gukora cyangwa se ikimwinjiriza, ubwo ni ukuvuga akazi ndetse n'imyaka imwemerera gushaka cyangwa se gushyingiranwa. Iyo adahise ashaka rero usanga abagize umuryango ndetse n'inshuti ze za hafi batangira kumushyiraho igitutu bamubaza igihe azashakira cyangwa se igihe azakorera ubukwe. Ese ko gushaka ari uburenganzira bw'umuntu, niki gituma umuryango mugari ushyira ku gitutu no goza kunyeke abasore n'inkumi bageze mu gihe cyo gushaka? Ubusanzwe iyo umuntu atangiye gukura usanga ari wifatira imyanzuro mu buzima bwe. Abenshi bafite akazi cyangwa ibindi bakora bikomeye bashyiraho n'intego zihambaye z'ibyo bifuza kugeraho mu myaka ibizaza. Kugira kandi umuryango ni imwe mu nkingi ikomeye mu muco w'abantu, aho ababyeyi ndetse n'umuryango mugari banezerwa cyane iyo babonye abana babo bashyingiranywe byabana byiza bakaba bakibaruka. Imyaka yemewe n'amategeko mu Rwanda yo gushyingirwa ubu ni 21, gusa ubu hakaba hari umushinga w'uko umunyarwanda ufite nibura imyaka 18 y'ubukure azaba yemerewe gushyingirwa byemewe n'amategeko. Ibyo bikazaba mu gihe itegeko rishya rigenga abantu n'umuryango rizaba ritowe n'inteko ishinga amategeko. Nubwo gushaka ari uburenganzira bw'umuntu kandi nk'uko tubibonye imyaka akaba ari 21 yo gushyingiranwa yemewe n'amategeko, usanga abasore n'inkumi bageze muri kino gihe sosiyete itangira kubashyiraho igitutu cyo gushaka.
Ese ko kandi gushaka ari uburenganzira bw'umuntu ni iki gituma societe nyarwanda cyangwa se umuryango mugari uguma gushyira igitutu no guhoza kunyeke abasore n'inkumi bageze mu gihe cyo gushaka mu myemerere twakiri mugenzi wacu Marishime Noe atugezeho byinshi kuri ingingo twumve icyo bamwe mu baturage bo mu ntara y'Iburasirazuba baba babivugaho Hirya no hino mu muryango nyarwanda usanga mu gihe umukobwa cyangwa umuhungu akuze agatinda gushaka haraha abaturage bahora bamubaza igihe azashingira urugo bigasa naho ashyirwa ku gitutu uyu mukobwa w'imyaka 28 w'ikibungo mu burasirazuba bw'u Rwanda aragaruka ku buryo inshuti ze urungano nabo mu muryango we bahora bamubaza impamvu adashaka umugabo afite imyaka 28 None se kuri iyi ngingo turi kugarukaho hari abantu batangiye kugushyira ku gitutu cyangwa ku nkeke ngo bakubaza kudashaka umugabo Ni benshi cyane bambaza ati se kudashaka byagenze bite atugomba gushaka ukava mu rugo kubera imyaka iba ari myinshi hari abo tuba turuturanye bagashaka ugasanga umwe akoze mariage undi akoze mariage umubyeyi bikamutera ikintu cyo kwivuga ngo ese uyu mukobwa wanjye kadashaka nabo duturanye n'urungano rwashatse kandi ati se salama kudashaka kandi tubona imyaka ikuze kandi uri na mwize kubasubiza ngwiye ushaka ni ibintu rero umuntu abanza kwitondera kuko ntago bazakubakira urugo bamwe mu baturage twaganiriye bo mu bice by'intara y'Iburasirazuba bavuga ko hari impamvu zitandukanye zituma usanga umuhungu cyangwa umukobwa yashyirwa ku gitutu cyo gushaka ahenshi bituruka ku babyeyi umubyeyi akakureba akakurambirwa kabati wiwe wakubatse urwa ushaka tegwa n'imitekerereze mike y'ababyeyi mibi yo kutizera umwana wabo nk'uko bamubyaye kumwishyuza kera baramubwiraga bati kukenda utagera aho abandi bari ngo bwanire n'abandi yende ube wagashaka nawe w'iki gihe ashaka kugira ngo arebe ibiri mu rugo akumva yasiga ibyaho mu rugo byose abirangije none akazana mu bunebwe akifuza yuko yagumaho mu rugo akagomeza akarira ubuto bwe hari igihe bashobora kumubona avugana n'abahungu kenshi kandi muri kwa kuvugana kwabo bakabona nta kintu cy'igikorwa kiboneka none bakavuga batese uriya mukobwa ko tubona yiranwa n'abasore buri munsi buri kanya buri saha imirimo ntikorwe kandi ntashaka bimeze bite kuba hari abashyirwa ku gitutu cyo gushaka mu Rwanda bihuzwa n'umuco n'imyumvire ahanini ishingiye ku mateka n'ibyo ushinga urugo aba yitezweho na sosiyete nko gutera ishema no kwagura umuryango binyuze mu kororoka n'ibindi nubwo imyaka yo gushyingirwa ku muhungu cyangwa umukobwa ari 21 nibura nkuko biri mu itegeko rigenga abantu n'umuryango mu Rwanda aba baturage twaganiriye bo hari imyaka bavuga ko yakabaye ntarengwa kugushaka ku muhungu cyangwa umukobwa umukobwa burya abategereje ariko umuhungu afite imyitwarire yuko agomba kujya gushaka umukobwa bebwe mu miryango yacu umukobwa arakura yashaka akagira n'imyaka 30 ari mu rugo nta kibazo tuba dufite buri inyumvire y'abantu ntabwo ari imwe ugomba gushaka mfite imyaka nka 40 cyangwa se 35 ariko niyo mpamvu tutagomba kubashyira igitutu umukobwa none se imyaka umukobwa yakabaye agezaho ukavuga ko yarengeranye n'ingano 26 umuhungu yagize 28 tuvuga ko yashaje byihura na ni 35 cyangwa 40 umusore umukobwa umukobwa ni imyaka 23 cyangwa 30 nibura nk'uwagashatse yashatse guhera muri 21 kugeza 2023 nyamara gushyira ku gitutu utarashinga urugo ngo ashyingirwe bishobora gutuma afata ibyemezo bihubukiyeho bikaba byagira ingaruka nk'uko wa mukobwa w'imyaka 28 utarashyingirwa wadusangije ubuhamya bwe abigarukaho rimwe ubutuje bashyiraho iyo pressure hari nk'ukuntu nyine abakobwa uhura n'abasore ejo akajya kwatse nomero yagushyizemo neza ukavuga atari kuyu namumwemereye ko numva n'ubundi ndi ku nkeke nkabereka ko nanjye naba ndi umuntu muzima ukagenda ukongera ugasubiza ubwenge ku gihe ukareba icyagushakaho Hari abahanga mu bijyanye n'imitekerereze n'imyitwarire ya muntu bemeza ko bidakwiye ko umuhungu cyangwa umukobwa warengeje imyaka 21 yo gushyingirwa ntibibe ashyirwa ku nkeke n'umuntu uwo ari we wese kuko ngo ari icyemezo kiba kigomba gufatwa n'umuntu ku giti cye nk'uko Jean Paul Ndayambaje umuganga mu by'imitekerereze n'imyitwarire ya muntu twaganiriye abisobanura Societe ikwiriye kubanza gusobanukirwa yuko gushaka n'umwanzuro kandi umwanzuro w'umuntu ku giti cye kandi umuntu uko ateye biterwa n'amateka ayo mateka ye rero nawe ufite yawe ntabwo wakabaye utekereza yuko uko amateka yakuremye ari nako ari bureme mugenzi wawe bavuga yuko urugo ubunde ari ijoro rito ntabwo rero utateguye neza urwo rugo rwa bijoro rito
icya kabiri iyo umuntu arenzwe n'amarangamutima aturutse hanze muri sosiyete ashobora kunanirwa kugenzura amarangamutima ye bwite bikamusunikira ibibazo bimwe na bimwe by'ubuzima bwo mutwe harimo kwiheba harimo kumva utagikunzwe ukigunga ubwo rero ni ikintu cy'ingenzi cyane ku buzima bwo mutwe kuba umuntu ashobora gufata umwanzuro kandi umwanzuro we akawubahirwa na sosiyete ni ikintu cy'ingenzi cyane dukwiriye kwimakaza kuko bitabaye ibyo ashobora gukurizamo ibibazo byinshi cyane mu mitekerereze ubundi se ninde ukwiye kuba yashaka mbere ku musore cyangwa umukobwa ninde ukwiye gufata ya mbere agashaka mu bihereranye no gushaka umuntu w'igitsina gabo hari imyiteguro agira kugira ngo azashobore gukora urwo rugo uwo muryango hanyuma mu muco igitsina gore barategereza bagahabwa ubusabe hanyuma bakabwemera cyangwa bakabwanga icyakora twavuga yuko ukwiye gushaka mbere cyangwa se nyuma ntabwo dufite igipimo twabigeneraho uwo ari we wese ashobora gushaka ku myaka iyo ari yo iri hejuru y'indi yemewe n'amategeko none se kuki abantu bakishyiramo cyane cyane abakobwa batinze gushaka ugasanga nibo babaye ikibazo iyo mpamvu nayo ishobora gusobanuka mu buryo wenda bugendeye ku miterere y'abo bantu bombi ubundi abahungu cyangwa se igitsina gabo bashobora gutanga urubyaro igihe icyo ari cyo cyose ubwo ni mu rwego rw'ubuzima hanyuma igitsina gore hari igihe runaka kigera gutanga urubyaro bigahagarara ni nayo mpamvu umva sosiyete iri kubashyiraho igitutu ibiri kuvuga yuko umuntu ashaje bakavuga yuko ushobora kugera mu rugo ukabyara umwe cyangwa babiri hanyuma ukabugeza igihe cyo gucura ntiwungura umuryango icyo gitutu rero naho ngaho gikomoka kikibanda cyane ku bakobwa kuruta ku bahungu kirakwiye se mu by'ukuri ntigikwiye ko twabonye yuko ni umwanzuro w'umuntu ku giti cye hari n'ushobora kuvuga ati ngewe nzabyara umwe kandi nkamubyara ku myaka 38 n'urugero ntanze hanyuma ninshaka kuri 42 nzajye muri cya gihe cyo gucura hari n'uwavuga ko atazabyara murumva rero yuko ni umwanzuro w'umuntu ku giti cye birasanzwe mu muco kuba umuhungu cyangwa umukobwa yagira imyaka 25, 30, 40 cyangwa 50 cyangwa irenga atarashinga urugo cyangwa atarashyingirwa ibishobora guterwa n'amahitamo y'umuntu intego runaka yihaye cyangwa izindi mpamvu dore ko hari n'abiyemeza kutazigera bashaka ubuzima bwabo bwose kuko nta mategeko abihana nubwo nta tegeko rihatira umuhungu cyangwa umukobwa gushyingirwa ariko sosiyete isa n'itihanganira kubona umuhungu cyangwa umusore watinze gushaka muri bimwe mu bituma abakobwa cyangwa abahungu bageza imyaka 21 yemewe n'itegeko yo gushyingirwa kuri bamwe ntibihutire kubikora harimo abatinya gushaka kubera amakimbirane arangwa muri imwe mu miryango yashyingiranywe agira no kuri za gatanya ikiguzi cy'ubuzima n'imibereho gikomeza guhenda gukora imibonano mpuzabitsina bigenda bihinduka nk'ibintu bisanzwe mu rubyiruko n'ibindi birimo no kuba hari abahitamo kubyara umwana gusa ariko ntibashinga urugo nitwa Noel Imana Ishimwe nshimiye wowe ukurikiye iki kiganiro ejo aha iki ni ikiganiro ejo komeje gukurikira ngira ngo nk'uko mubyumvise mu nkuru twategurira mugenzi wacu Imana Ishimwe Noel dushimiye cyane abaturage bo mu ntara y'Iburasirazuba batubwiye ko babyumva ku mpamvu zituma abasore n'inkumi bageze mu gihe cyo gushaka bashyirwa ku gitutu ngo nibakore ubukwe turashimiye kandi Jean Paul Ndayambaje umuganga mu by'imitekerereze n'imyitwarire ya muntu atubwiye ko bidakwiye ko umuntu akwiye gushaka kubera igitutu ashyirwaho Duherukana zahaba atungurwa kandi anishimira kurya ibiryo byatetswe n'amatatu ufite ubumuga bwo kutabona ndetse anamusaba imbabazi kubw'igitekerezo cyo kujya gusabiriza kugira ngo bibesheho yari yamugejejeho Matata nawe amubwira ko ubutwari amaze kumubonamo bwamuteye imbaraga zo kumubwira iby'imitungo yasigiwe n'ababyeyi be no kuyikurikirana ubu bimeze bite nimukurikira umukino ariko nanjye mba numva bincanga Kristi rwose ibyo byo rwose biracanganye ariko nubwo bavuga ngo ubutaka butakwanditseho ntubari ubwawe hari amategeko abigenga ayo mategeko niyo nshaka rero Kristi haciye mungu sinifuza kuzabona zahaba bayeho nabi kandi yarasigiye imitungo n'ababyeyi icya mbere hari imitungo iri muhire urabizi ku isi yari umukire hariya bose baramuzi icya kabiri nyina afite ibyo yagabanye data ajya kutugabanya ngaho mbwira ari wako karengane wakakira ukagira kakaguruka kandi ngo aha ntibinyanditseho kandi ubutaka butakwanditseho ntibuba ari ubwawe oya nta mpamvu ngero ntabwo nahita nkubwira icyo mwakora aka kanya ariko hari icyo nabafasha Kristi nicyo ngukundira burya ngaho rero mbwira icyo ugiye kudufasha
Burya hari ibyandikwa mu mpapuro tukanazisinyaho. Ariko ubuyobozi kuko buzi neza ko hari ibyandikwa bikanasinywa mu manyanga cyangwa umuntu akaba yasinya abanje guhohoterwa. Ayo makuru yose ku mutungo abana yafite muri mudasobwa. Uravugisha kuri Kristi? Rwose. Bivuze ngo makuru ya nkuru nziza yandikishije wiriya sambu ntacyo bivuze cyane. Ntacyo nkwemereye, nta nicyo ngo hakanije. Ariko nimuhumure ngiye kubashakira amakuru ahagije. Urakoze cyane nimpa. Indi nama nakugira rero. Ngira ndakumva. Ibi bintu by'umutungo yazabo n'akarengane yakorewe na nyirarume. Uretse kubimwinjisamo. Yego. Mureka banze yige. Byanze bikunze imitungo yazayisurana igihe icyo ari cyo cyose. Sibe muzungura ababyeyi basize se? Niwe rwose. Ariko ntugire ngo nuko kwinjira mu buzima ahubwo ni ukugira ngo umuntu uko ngufasha nk'umuntu watabaza. Oya ntacyo. Kandi hangana Kristi ndakumva ubu ndi mu biganza byawe pe. Ngomba ntacyo ba icyose wabona cyamfasha umfashe pe icyatuma amererwa neza cyose ugikora. Niko harya ugira umugabo reka da ndarengana nana umugabo ngira di nyine isambu dukubajije nuko niba ufite imenyetso nk'iby'umugore utwite guki mbabara cyane Kristi reka reka dusa n'ibicungira reka njye no kwirebera agahene kanjye bubanza agashonje oya wikwihagarara ehe n'ubu yihoreye mu kapako ariko niba utanatwite ibyiza nuko nagutunganya nkakujyana kwa muganga faka kurebera uburwayi ufite cyangwa ngo uhamagarire uwera se musanga udukorera ubutabazi bw'ibanze abanza kurebere wasanga arimo arari kwatatse ntacyo byashoboka aba data we nkuru nziza yanyuzwa n'ikimana we aba yaranenda nabigira n'imana yanjye koko ibyabaye byose ko namubeshyaga nashakaga kubyarana nawe mana nagirane koko nyagasani ngaho da utiki mukapa ko nkuru nziza ubone nge ngo ngo nkuru nziza uvuga nge reka Kristi ntacyo nagurisha rwose yambwira rwose nkuru nziza yazaga hano hafi ya buri munsi yari umukiriya wanjye w'imena bigatuma mufata neza kugira ngo azajya ahora neza imbere ngize n'Imana ndashyira ndamufatisha atangira kunkunda kugeza ubwo anzanira n'ibyo kurya kuwiwe mu rugo shani byinshi pe ibishyimbo yejeje ibijumba ibikini bike yewe nyuma rero niko yaje kumbwira ko ashaka ko tubyarana gahungu ndamwemerera ariko ni mama ya Mungu mbimwemerera naramubeshaga pe kuko sinatinyuka kubyarira muri inzu ncururiza amakabari mereza ko kabasi ariko se ngahobanze ukimana ihangane ihangane sha ariko se mbwira niko ye nkuru nziza umbwira ni muntu ki
ahubwo mereza niyo telefone muhamagara aze kuhadusanganya ishurire ayiwe ahubwo unandebere iyo niyebe bicurebe nibifite ubwatsi numizeho cya gihungu cyanjye kijye kuyahirira dore ndashaka kuzayotse yarabaye umushishe nkayikamo menshi dore nayizanye hako Nshuti muduteza yombi mu masegonda make turaba tugeze ku isaha 12 umwanya mukurikira ikiganiro dusangira ijambo tubagezaho buri cyumweru